Sasaba z'amanywakuru uyu wa kane nibwo mu murenge wa Gisozi mu kagari ka Musezero inkuru y'umubyeyi waruzwi n'abaturage ku kazina ka Mama Diani yaje gusangwa mu mugozi ari mu bwogero ngo yamaze gushira mu mwuka kugira ngo aba baturanyi bamenye ko uyu Mama Diani yitabye Imana babuhurujwe ngo n'umugabo we nk'uko babigarutseho mu kiganiro bagiranye na BTN TV. Umugabo we nyine yamanutse amaze kumanuka agera mu rugo hashije akanya aza ku irembo ahita avuga cyane ngo bamutabare. Abantu nyine bajyayo bagiye basanga nyine umugore nyine yimanitse mu mugozi nyine yaramanitse nyine mu mugozi nyine yambaye imyenda nyine bararana nyine njyewe nyine njya ukuntu nabimenye nari nibereye mu rugo noneho nyine ngiye kumva nyumva umuntu aramamagaye twari dufitanye gahunda arangije arambwira ngo nyikobuje nyine yapfuye nyine ukuntu ngiye mbyifuza ni uko bamujyana nyine bakamusuzuma ariko nyine ntawamenya nyine ikintu yazize nyine kuko twabashaga nyine kuganira nta kintu yamishaga nyine byose yabimbwiraga ariko nyine nkumva ngiye iyo gahunda y'uko yabikoye nkumva nge ntayafite. Umugabo yaje nko mu masaha 7 niho yaje avuga ati muntabare umugore yiyahuye noneho we tugiye kwinjira umugore yadusanze hano tuhita tumanukana tugiye kwinjira wakanga ko twinjira umugabo ahita agenda azana agatibe k'urubaho amuhagarikaho kuko yari ahagazeho gutyo agatibe k'urubaho yagatseho umurambo uwo muntu wapfuye yazanye agatibe nyiramuhagarikaho yari ahagazeho gutya n'ubundi yari muri dushe. Bitoroshye na gato ujije umunyamakuru wa BTN TV kuba yatangaza inkuru dore ko yewe nubwo twabegeraga twumva uruhande rw'aba bagize ibyago banze kugira ikintu na kimwe batangariza itangazamakuru. Bamwe mu baturage babonye uburyo ki uyu mukobwa wari ufite icyapfana n'uyu mugabo yitambikaga itangazamakuru ngo niriba ryabasha kubona amakuru batangaje ko ngo uyu mukobwa ngo yashatse kumanura umurambo wajya kwigendera ngo uyu mugozi awukatishe icyuma gusa kubw'amahirwe umwe mu barimu wo muri aka gace ngakahagoboka kubuza ngo ntiwerekane amashusho n'ubundi wakizanze ko twinjira ari kumwe n'ura musaza we none uwo akarwana avuga ngo nibareka mwimanure ngo n'undi yamufotoye ngo niwe kabugiye azana icyuma wagiye guca umugozi ngo amwimanurire abantu bamubwira ati nta muntu umanura umuntu nkuriya abayobozi ntibo bamwimanurira twarwana ngo tujye kwinjira ari kumwe ngo nimba ari musaza we. Ahariko bamaganye bikomeye iki gikorwa cyakozwe n'uyu mukobwa abuze itangazamakuru gukoreye inkuru dore ko umugabo umunyamakuru wa BTN TV yakoraga iyi nkuru yari arimo afotorwa n'uyu mukobwa amubwira ko ngo iyi nkuru niza kugera hanze ngo bizamugiraho ingaruka zikomeye we ndetse n'umuryango we n'ubundi wakiza niko byari bimeze ubundi kuki bagutera urwango itangaza ibintu kandi byabire kumugaragara abantu bose babibonye kukibanga ko bijya kuyitangaza makuru nimba umuntu avuze ngo ntibatangaza inkuru ni gute se batatangaza inkuru kandi yabaye njye numva nabo abantu bakumiraga abandi mwabafata bakagira bakabazwa ibyo bagomba kubaza gusaba abaturage n'ibiyumvisha uburyo kinga uyu mubyeyi yaba yiyahuye ahubwo barakeka ko yaba yishwe ahubwo bakamuzana kumumanika hano muri ubu bwogero mu rwego rwo kuyobya uburari nyine ibyo mu ngo se wabimenya ko babaga mu gipangu ubonye wapfa kubimenya nerega nabo bamuhohotera bakaba banamwica nabo nimba tuwarete nako dushe murabizi uko ireshya ntabwo ari byo rero kuba umuntu yapfa gutyo ubwo bigira so nyine umugabo we ntabwo yajyaga ataha ku manywa yagendaga nyine mu gitondo akagaruka nimugoroba ariko nyine uyu munsi nyine yatashye ku manywa nyine ntawamenya nyine. Habo Muremye Jide ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Musezero tumubaza ku bijyanye n'aya makuru yagize ati icyo duhamya cyo ni uko yapfuye bikekwa ko yiyahuye ikindi nta makimbirane yari afitanye n'umugabo we twaba tuzi ari rekodedi mu rwego rw'akagari kumenya icyaba cyamwishe rero iperereza ryakomeje ryatangiye kandi akaba yasanzwe mu mugozi sofone ya esharpe badutambara badamu bitega mu ijosi kuba rero abantu bamwe bavuga ko yaba yahashyizwe
natwe twabyumvise ariko niyo mpamvu twategereje kugira ngo ribwe banze hagere mu bugenzacyaha noneho bajye gupima umurambo wajyanywe mu bitaro bya Kacyiru kugira ngo basuzume icyaba cyishe nyakwigendera. Nyakwigendera yitwaga Ogasa Rosa Wadi Nicole yari afite imyaka 29 y'amavuko washakanye byemewe n'amategeko na Nsengiyumva Samuel ufite imyaka 36 y'amavuko. Aba bari bamaranye imyaka 2 n'igice aho uyu nyakwigendera asize umwana ufite imyaka 2 n'igice. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ni nyuma y'inkuru BTN TV twabajejejeho y'umuturage tw'Ingabire Monique utuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Rwimiyaga mu kagari ka Nyarufubiri watabazaga avuga ko ari kuba muri Burende. Mfite nyine natwe ubufasha mu buyobozi bwo kubakira hanyuma ku murenge banyereza mu kagari ngo ningende mu kagari banyandike kuri lisiti y'abazubakirwa uyu mwaka. Gitifu arambwira ati genda bizemererwa mu nteko. Mu nteko gitifu ntiyaboneka nari mbayeho ncumbise nyirinzu ansohora mu nzu kubera nari nabuze amafaranga yo kumwishyura ansohoye mu nzu hanyuma icyo kizu ngitahamo kirangaye. Mana ni indwara ya koronike kandi ifite ubumuga bw'intoki. Umugabo yari amugaze yanteye icyuma mu ijosi no mu kuboko. Ndi muri icyo kizu kirangaye kiriho agashitingi kigeze mu madirishya. Agashitingi ni agashambura karashaje kubera urubura rwakamenaguye imvura iragwa nkareka amabase nkareka ibiti ugasanga mu nzu habaye ikizibu. Muri iyo Burende nyimazemo ndumva naragiyemo mu kwa karindwi. Urwego rw'ubuyobozi aho ngiye barambwira ngo jya mu kagari najya mu kagari ngo jya ku murenge najya ku murenge nabo bakansubiza hasi bakambwira Gitifu akambwira ngo ihangane ntabwo ari ufite ikibazo kiruta abandi ikibazo cyawe ndakizi ngo nzakigufasha. Kuri ubu buyobozi bw'aka kagari ka Nyarupfubiri tukimara kubagezaho iyi nkuru bukaba bwarafashe umwanzuro wo kujya kumukodeshereza mu gikoni cy'umuturanyi. Iki gikoni nacyo kikaba kiva nk'uko uyu mubyeyi yabidutangarije ubwo twamusuraga. Mfite natsereta ubufasha bwo kubakirwa banyereza njya ku murenge gusaba ubufasha bw'amabati umurenge nyohereza mu kagari ngo banyandike mu bantu bazubakira uyu mwaka. Ndangije nicara nzi yuko umurenge uzanyubakira kuko bari batangiye gukora n'umuganda birangije inzigezi hagati barivumura baravuga ngo bari bazi ko mfite amabati ngo bakoraga nk'abakora umuganda. Ndangije ndababaza ngo ese ko nari nzi yuko mwanyumira amabati muyanyumye gute bati mu bantu bari ku rutonde ntabwo urimo. Ejobundi Gitifu amenye yuko mba muri shitingi araza nkuramo ariko mu kunkuramo aho yanjyanye naho haravuna nko hanze. Ubwo rero ndasaba ubuyobozi na leta y'ubumwe ko yandenganura itakarengane. Budu barabizi n'ubukakagari n'umurenge na karere turisimbisha ngo ningi ikibungo gushaka ibyangombwa byafarije ngo by'uko ntubakiwe kandi inzu yatangiwe na leta ntabwo yatangiwe na farije. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugana n'umuyobozi w'akagari ka Nyagatare kuri iki kibazo cy'uyu mubyeyi kucyo baba bagiye gukora kugira ngo bashobore kuba bakwihutisha imirimo yo kumufasha kugira ngo ashobore kuba yakubakirwa ntibyadushobokera. Iyi nkuru tukaba tuzayigaruka kuba mu makuru yacu ataha. Remi Ngabonziza, BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda. Umugabo aragira gutya yabari n'umugore we akamuta akajya gufata ubundi yamara kumufata akaba aramutorokeje aramurengeje aramutwaye. Abo ni bamwe mu bagore biganjemo abatuye mu kagari ka Nyabikiri aha bari kugaruka ku kibazo bakomeje kugaragaza gikunze kumvikana muri aka kagari ngo cyabamwe mu bagabo bakomeje guta abagore babo bisezerano ubundi ngo bakishakira abandi ku ruhande. Icyo nicyo cyeze nicyo cyambere noneho. Umugabo aragira gutya yabari n'umugore we akamuta akajya gufata ubundi yamara kumufata akaba aramutorokeje aramurengeje aramutwaye akagenda akamutwara ahandi umugabo agasigara gutyo. Umugabo agasigara gutyo ni ubwo rero wa wundi bakagendana cyangwa nk'umusore agashaka umukobwa yamara kumushaka byamucanga akamujugunyaho mu nzu. Ni iminsi ya nyuma nyine tuhagazemo ubwo se hari ukugira ngo nk'umuntu w'umugabo wari ufite urugo rwe arute yinjire mu rundi
ajye gusahura umugore wundi amutware ubwo surumva we hari byo. Iki kibazo kandi cyongera kwemezwa na bamwe mu bagabo batuye muri aka gace twaganiriye nabo, dore ko nabo babishimangira. Icyo kibazo kirahagaragara nk'umuntu w'umugabo, nk'umuntu w'umugabo ntago bikwiye. Buriya amakimbirane yo mu rugo cyase yo mu miryango, abantu bashobora gukimbirana bakabyimenyera bikaba ngombwa ko batandukana, ubwawo umugabo agafata umwanzuro akavuga atawo kugira ngo nzica umugore ahubwo kamuha amahoro ngende. Urundi ruhande kandi abaturage bakomeza kugaragaza ko ibi bikunze kugaragara muri aka gace, usanga bigira ingaruka kuri aba bana baba barabyawe n'abo babyeyi. Ego baba barasezeranye nyine, baba bahari basezeranye bakabafata agafata undi ubwo bagatoroka bakagenda bakajya kure. Ubwo se urumva akamuta nyine rase wabiruka inyuma wabafatira hehese wabuzaho bagiye none bitagira ingaruka. Ise wabo yaba yabavuyemo ukumva yuko babana nta ngaruka bagira. Abana bagomba kurwara za bwaki, urabyumva, bababuze uwabahahiraga, ubwo se urumva batagomba kugira ingaruka nyine. Ubuyobozi bw'uyu murenge wa Kabaro rukunze kugaragaramo iki kibazo, nabo bagira inama abo baturage kwirinda amakimbirane, dore ko ngo ahanini ibi bibazo usanga bituruka ku makimbirane, ariko nanone bagatangaza ko inzego zibishinzwe zidahwema kubikurikirana. N'ubundi mu miryango kenshi usanga harimo ibibazo by'amakimbirane, ariko icyo baba kubwira abaturage ukwirinda amakimbirane ko amakimbirane nta byiza biharimo, rimwe na rimwe nyine havamo izo mpfu, abana bagata ishuri. Iki kibazo si muri aka gace gusa gikunze kumvikana, dore ko niugenda mu bindi bice bitandukanye usanga hakigaragara umubare munini w'abagabo bataye ingo zabo, ndetse zimwe mu mpamvu abaturage bagaragaza nka nyirabayazana usanga ziganjemo ubusinzi, ubuharike, ndetse no kugwanira imitungo. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo.